Uyu munsi wa none tugiye kureba ese umusitari nka Mitsutsu wamamaye muri comedy anyuza kuri YouTube imuhemba angahe buri kwezi na buri mwaka? Nguhaye ikaze. Twihuse cyane, uyu Mitsutsu yafunguye YouTube channel mu mwaka wa 2022. Uyu Mitsutsu amaze kwa uploadinga videwo 308. Uyu Mitsutsu akurikirwa n'aba subscribers 255,000 ku rubuga rwa YouTube. Uyu Mitsutsu kuva afunguye YouTube channel kugeza uyu munsi amaze kurebwa n'abantu miliyoni 26. Uyu Mitsutsu ukwezi gushize yinjije aba subscribers 10,000. Uyu Mitsutsu ukwezi gushize yarebwe n'abantu bangana na 1,169,000. Noneho reka turebe amafaranga uyu Mitsutsu ahembwa na YouTube buri kwezi. Uyu Mitsutsu ukwezi gushize yahembwe na YouTube amadolari 4,700. Nuyavunjisha mu mafaranga y'u Rwanda, uzasanga ukwezi gushize yarahembwe na YouTube amafaranga y'u Rwanda 6,580,000. Ayo ngayo ni ayo ahembwa na YouTube buri kwezi. Noneho reka turebe ayo ahembwa na YouTube buri mwaka. Uyu Mitsutsu umwaka ushize yahembwe na YouTube amadolari 56,100. Nuyavunjisha mu mafaranga y'u Rwanda, uzasanga yarahembwe na YouTube amafaranga y'u Rwanda 78,540,000. Urumva ko iyi Mitsutsu ari amafaranga menshi ahembwa na YouTube buri kwezi na buri mwaka. Ngushimiye kuba wakurikiye kino kiganiro. Iyi ni Jean Paul TV Show. Bye bye, ndabakunda cyane.